sinababwiye amakuru y'umwadeperi twari kuri kanyarira ankubita ku mugongo arambwira ngo umva umunyenga w'Imana umva umunyenga yamambwira ngo umva umunyenga w'Imana ugiye guta n'ukuri kwiba n'ukuri leve arampeka ankubita ku mugongo arambwira ati papa we umva umunyenga wa Yesu ntambwira ati sawanda wakiri urazengurutsisi kandi ngo uyizengurutse ushanye iki ubutumwa ushanye ubutumwa bwiza mugenzure neza niwe umuntu waguhanuri yakoresheje impano yaturutse ku mana cyangwa ngo uzugira gucya gusa amapepo yose akamagira ngo Yohana aravuga ngo bakundwa mugenzure kuko imyuka yose nibituruka ku mana wafashwe rya wagiye mu buzutse rya impano yaje rya wasenganye nabandi walakiri uri kumwe nande ko turi mu kugira gucyo tugasanga waremesheje ikimina kiremere wabaza amakuru y'umuntu aho byaturutse pi yewe wari uba mu butayu se pi wafashwe ryari ngo ntaza bimenye umuntu utaramenye igihe yafatiwe azaganirizwa n'Imana ariko ukamusanga abantu barimo kwamubaza bagahwera imbere ye nta mwuka w'Imana uzuhwereza ye muzuzura mwuka w'Imana uzuzura bapfuye ntabwo uzuhwereza abazima ariko ngo arimo kwamavuga utagutyo ukazibona abantu yakubita gutya ku gahanga je narigiyemo iteraniro rimwe turasenze barasenze ngo tutuje ku murongo bakaza bakubita ku cy'umuntu agatembagara bakubita ku cy'umuntu aratembagara ngo ankubite ndahagarara ako Yesu numwa bantu batabaritswe bafite ikibazo arakubita gutya ikanza ryose riratembagara ngo angereho kandi hari service nari ngiye kumusaba yamambwira ngo ntakimbaye Rishara tambuka aririmba indirimbo ngo manunejeje imitima yacu ngo ino ituyoboremo hasigaye tu tuganire ijambo ry'Imana nawe uhaguruke niwumva ukeneye kubyinira Imana nitumara tuganire ijambo ry'Imana fureko mwicaye yes tufatikanye twayumbe mutambuke mwese podium iracyari nini mutambuke Hallelujah, yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Manunesha shimitima yacu. Twibutse imirimo myiza wakoze. Ubuna zero dufite none mwami. Udukumbuje ijuru. Manunesha shawe. Manunesha shimitima Hey, Baba, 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 hey, Baba,
mwanawe tusamuri bigasa hai kupiti sesera na we hai baba we hai kuwatore we mwanawe twagira tusamure hai kupiti sesera Ai baba we Ai kuwatore we Kumanawi Ai kufiti sesera na we Ai kufiti sesera no Ai baba we
shaka kubaza Aimable aho ugira urusengero z'ucurangamo ntago agira jewe jewe nzoza nyishura Aimable apana Foursquare jewe nzoza nyishura Aimable abo umucuranzi wa Foursquare kuwa gatanu njya nkubona kuwa gatatu nkubone no kucumwera yego nukuri uzangiriraho umugisha Mujya mumenya abantu bajya bazana presence y'Imana Yego arunganira abandi bacuranzi bari basanzwe buri muntu agira domaine ye ajya akora ukumva neza wishimye mukuranye Imana neza Aimable ari gusaza inshuro nyinshi mbivuza online abaye mu Kristo wa Foursquare What's up Mungu awabariki sana. Muvandimwe Bosco. Amuheze microphone. Tufashe gusoma tuganire ijambo ry'Imana. Anonejeje imitima yacu. Tande vare de gine. Colomba, colomba, colomba. Tip. Tiburamasha. Oba, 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 oba. Karara gani metanda la rimeta. Mwica niki nari ko mbabwira nkora muri Foursquare Mwica Tongere kandi haleluya haleluya sasa yes igitaramo kuva saa 4 abantu bicaye rero uvuge
ndaho no gumugacukoza abantu n'imbaraga zibarimo tuvuge ngo amen nje kugufasha ngo ntange hari uvuge kwe yose mana cyo bayo hallelujah yose mana cyo bayo cyane yose mana cyo bayo yose mana cyo bayo pema pema iyo ni imwe gusa mutuze mugume hamwe muzamura amaboko mureke mbabwiye iki gitaramo kiragirira kamaro ubuzima bwa nabajije umutima umwuka arambwira ngo ibintu birimo ahangaha ah uyu muntu iki gitaramo tema sema haleluya tunduruka daimo icomenye uburemere buri tasimana cyubare haleluya ah mutuze muzamura amaboko mutuze twese imana ishubahiro haleluya uyu mwanya ni umwanya wo gutegeka ni umwanya wo gusaba imana igakora haleluya dacha siga jesi zine siga jesi tuza twese imana ishubahiro siga jesi ni ariki imana ni sisi haleluya twese imana ishubahiro munyeganyese munyeganye sumasi imana ishubahiro cha hasi imana yawe ishubahiro cha hasigaye zi zitatu nsozi zitatu oya mutuzi twese imana ishubahiro ariko yeme wa muntu we we washushidikanya ko imana itokora ufite ikibazo kubera iki haleluya hasigaye zibiri hasi imana ishubahiro cha Atukuse. Haleluya. Soma papa. Urwandiko rwa kabiri. Aha. Rwanditswe na Petero. Yego. Turasoma ibice bibiri. Guheraho. Guheraho. Isoma ijambo ry'Imana. Reka dusome mu izina rya Yesu. Kweli. Ariko. Ariko. Nubwo hariho abahanuzi b'ibinyoma badutse mu bwoko bw'Abisirayeli. Nubwo hariho abahanuzi b'ibinyoma badutse mu bwoko bw'Isirayeli. Nikona muri mwe hazaba abahanuzi b'ibinyoma. Hakika ya Mungu katikati kwenu kutakuwa wanabii wa uongo. Basaza na kwihererana inyigisho zirema ibice. Zitera kurimbuka. Zitera kurimbuka. Ndetse bazihakana na sebuja. Tomera riba bazohakana data. Wabacunguye. Wadufiriye. Bizanire kurimbuka gutu.
gutebutse ikintu kizokomera bazizanira kurimbuka gutebutse ingeso zabo zisoniye ingeso tabia zabo mbaya benshi bazazikurikiza benshi muri twe bazozikurikiza batukisha inzira y'ukuri batukisha inzira y'ukuri kandi rari ryabo tege bizabatera gushaka indamukuri mwebwe bababwiye amagambo y'amahimbano bababwiye amagambo yo gushekerera bebe bebe urasa neza tonde data we itonde itonde langiza miryango igayikula we iturindirire ngo tuyingire we tugayimba na yabo wa malaika we imyaka n'imyakula we icanya kinini we cahano hashwe tugaregesiwa tugendi mwa data we tugayimba na yabo wa malaika we imyaka samuri mane shubairo bana sefiwa sa Langize miryango igayigula we iturindirire ngo tuyingire we tukayimba na yabo hakika ya Mungu atukuza mukombosi amen ukungiye gusoza naje muri stage se ngiye gusoza atukuza mukombosi amen turaganira ijambo rivuga ngo intumwa zikinyoma intumwa zikinyoma Imana ishimwe kubera ko abakozi b'Imana babanjije batubwiye byinshi byubaka. Bishop yatubwiye hejuru y'irembo. Mukozi w'Imana atubwira hejuru y'imbaraga. Ariko njewe muri aka kanya ngiye kubaganiriza ijambo rivuga ngo intumwa z'ibinyoma. Atukuza mukombosi. Imana ishimwe mukurikire neza Bishop urahari amarevera arahari. Muzumve ko ari ijambo mvuga ritavuye muri bibiri. Mukurikire neza muri abateoloji sindayigeramo mufukura amatwi mwumve ni mumara kwa migana arangira ngo guhereka yaratukanye tege tegere neza bana sifiu sino kwiriga ubusa nayo nsengera miga ngo nimara ntambuka imbere nje gutuka tegere neza mwumve aya magambo ngiye gusobanura ko atari ko bibiliya yavuze Dufite abaririmbyi b'ikinyoma. Dufite abahanuzi b'ikinyoma. Dufite abavuga butumwa b'ikinyoma. Dufite amarevera y'ibinyoma. Dufite abapasiteri b'ibinyoma. Ni gute umuririmbyi baze bamuheza amafaranga yo mukabarakaja kuririmba ngo mwikanisa haba make. Wewe ni mwimbaji wa uongo. Ni gute umucuranzi baze bamuhemba kararacuranga mukabari. Ukagira amafaranga yamara kagarukana mu materani ni umucuranzi w'ikinyoma niko tujya kubwiriza ukaza kubwiriza wacirikanye ayo baguhishu kazuja guhaguruka mu nzu watanze budget budget yo kugira ngo uzotanga miga urumuvuga butumwa w'ikinyoma Paulo yandikiye abakorinto arabwira ngo benabo ngo ni intumwa z'ikinyoma imana yabo niki Tuseme amen. Amen. Atukuze mukombosi. Amen. Sirizi no no niba ariko bazabere kwa ko ndabona nuno. Uhakika ya Mungu. Zamura moka heke. Hallelujah we! Hallelujah! Yanditse Petero ariko yandikira itorero. Arababwira ngo kubera kuko mwebwe mu banyesiraheli hajemo abahanuzi b'ibinyoma ngo ni nako natwe muri mwebwe itorero abanyarwanda abarundi amerika isi yose hazozamo abanyakinyoma kandi ngo abo ngabo bazohabwa intebe Paulo niko yabwiye Timoteyo amaze imyaka ibiri ahavuye ngo abona kuko atagifite umwanya wo gusubira i Efeso
ngo yandikira Timoteyo urwandiko rwa mbere igice cya mbere kivuga hejuru yo guheza abandi inshingano kuko ngo ni Timoteyo yarasigiye ubuyobozi wenyine aravuga ngo icya mbere ubanza gukora mu iteraniro ugomba gutoranya abantu mugomba gukora niki umurimo kuko ngo yarafite intambara yuko yayobora ari muto atagira n'umugore ngo muri mwebwe hazoza abahanuzi b'ibinyoma ndabyibutse bishop imana igweze umugisha hari umuntu uherutse kumbeza ubuhamya arampamagara ngo ashaka ko musengera nabibwiye bene dako twari turi kumwisho arambwira ngo ashaka ko musengera ndambwiye se nikiye kibazo wagize arakimbwira ariko arambwira ngo ngo cyambere yuko mbere yuko musengera ngo tubanze tuganire arambwira ngo afite agahinda n'umubabaro k'abanyamasengesho hambwira abanyamasengesho bamuriye amafaranga bamuriye amafaranga umwe yarambwiye ngo ashobora kuba yaramuhaye amafaranga make ngo ni miliyoni eshatu mwebwe akamubwira ngo yohereze uno munsi uzoza tubonane agashika agasubirayo akohereza ya kabiri akaza ngo tuzobonane agashika ngo araruha yirubura ku ikanisa rye wachungaji wa siku hizi wahubiri wa siku hizi wanabii wa siku hizi mumechafuka hambwira ibintu bakoze numva ngiza gahinda namubwira se njewe umfitikiye cyizere arambwira ngo umuntu umwe gusa ngo yasavye umwanya arawumuha ngo aranamusengera ntiyagira icyo amusaba bivuga imbere y'iteraniro ngo ni bishop nabibwiye abacu twari kumwe ejo twari dutaranye bamutawara barabyibuka twari dutaranye ndavuga ngo ye iyo mpano ntikomoka mu muryango iwanyu taso watanze igitambo ngo ubone impano cyo tumaho umuntu arindagira ikibazo gikomeye kiremereye noneho yarambwiye ngo ikibazo asigaranye si cyo gusengerwa wasigaranye ikibazo cy'uko cyuko amafaranga menshi yayamariye mu bayumba ahubwo zamukoroganishije n'umugore n'umugabo n'umuryango hazoza abigishwa n'ibinyoma abahanuzi b'ibinyoma dufite abari niba uzi ururimba ukaririmba izo utazi ukora uri umuririmbyi w'ikinyoma niba nza mpaguruka njewe nkigisha abantu kureka ubusambanyi namara nasohoka hano hanze ngatereta ndi umubwiriza butumwa w'ikinyoma w'ikinyoma mubisi niba mbwiriza umuntu ukamubwiriza kureka icyaha nasohoka akaba ari ejo utangira icyaha ndi uwo kurimbuka niko Pawulo yandika icyaha ndi uwo kurimbuka niko Pawulo yandikiye Abagalati tuzamurira Imana icyubahiro haleluya haleluya yandikiye Abagalatiya igice cya mbere umurongo wa mbere arababwira ngo intumwa Pawulo itarahamagawe n'abantu ngo intumwa itarahamagawe n'abantu ngo n'amagambo mvuga ntabwo nyahabwa n'abantu ntimuzonkunda ntibizoshoboka kubera kuko ngo ibizongera bituruka ku mwami data kanisa yuzuye ikinyoma dufite amakanisa y'ikinyoma yujuje inani ibikanisa binini cyane by'inyubako y'amatafari ariko y'ikinyoma dufite abahanuzi bazamutse bubatse izina ariko wanabiwa uwongo dufite abapasiteri bazamuye izina ariko bikinyoma abavugabutumwa bazamuye izina ariko bikinyoma yavuze ngo nimubegera mukabeheza gatuti ngo bazobigisha ngo ubijanye nira rya ngo kuko imana ni aha ngaha ubutumwa bazovuga ngo buzaba ari ubwo gushakisha iki indamu za indamu za narabivuze ubushize umuntu umwe twarigishije igiterane kigiye kurangira aranyongorera ngo nigishe neza ngo uyu munsi baradusezerera Longa la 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 la
bwo kugira ngo mudweza za speri ubutumwa bwo kugira ngo dutane amakostime ubutumwa bw'ibirato bwararangiye injiri ni yakusema wewe lokoka wewe penda Mungu ama ukata ubutumwa bwa makofi bumaza abantu tumwa bwa makofi umuntu ari mukuja kubwiriza akazareba igihande cice abakire ngo akire imigisha ngo akire ibi ngo akire ibi kuratangiza urabigira wowe atukuze atukuze mukombozi yarafuye arazuka Yesu hakika ya Mungu nakuri ku Imana muri ico gihe ariko yandikira itorero yabwiye Tito aramubwira ngo Tito we ngo abantu b'ikarasi ngo bavuga yuko bazi Imana ngo ariko bazaba bihakanisha ibyo bakora muri mu ijoro ry'ubusabane n'abayumbe ariko ijoro ry'ubusabane rirangiye imirimo yabo ntizayerekana kuko ari abakirisitu aramubwira ngo uzitondere wicarire neza ikanisa neza ngo rega bose uko babona siko bamenye Imana kuzinduka kare kujya sugukizwa no kwambara neza sugukiranuka no kwicara imbere suku umukizwa eh uparika se muri parking bwa mbere niko gukizwa oya haya eh gukizwa ni mu mutima w'umuntu tabo za kubona simfite gusengera umutima wawe ngo ngire gute roho yako ndio temwe Hele guza wanga ko tuvuga ariko uzishika umutima wenyine ukakubaga. Tuzishika se umutima ukakubwira ngo nungu ariko yica amatwi ariko yavuze wabandi. Niko Paulo yandikiye Timoteyo ngo mu minsi y'imperuka ngo abantu bazaba bakunda inyigisho zihwanye n'irari rya. Ngo nimubazanira ukuri ngo bazofuka amatwi ngo be kumva ngo bazaba bakeneye ibihwanye n'irari ryabo. Kitu kabisho pagru zakavuga ngo hawe mu ndi modoka wenda yoyigura nje ndayikura singira inzu singiriga ngo nguhaye modoka Josome igitabo kirakivuga ngo umuntu mwiza azatanga iciza ngo agikuye mu butunzi bwo mu mutima we ngo n'umuntu mubi nawe atanga ikibi nawe ngo giturutse he muti none ni guturi mu kwa mupokeza abantu bose ama modoka twasoho kugatega moto akira mazu kwagira gutse ukandikira bishop message ngo banking inzu bahifunze gute warayo haya abantu amazu wahaya abantu Yesu kwari we dufite mwakire Yesu mu izina rya ye konta humwe n'ukuri kwima ndatanga ico ntagira iki gitabo ni chanje uwo noshaka hano no kimugabira gifite ubutunzi ariko hari ikindi ndafite habe ni gare ntagiye nasize mu rugo ndiri kwa tanga amaviza na ukunanje no ibona no kwishima oya nga reve ni tibukure oge nduta seze abakristo umugabo we umwana muto bamwita kagabo zande kwibaza we imvuni mvano yazo we zande kwibaza imvuni mvano yazo we umuntu suye umuntu n'ubumuntu we niwumva umugore bamwisa umugabo bujya nibikokwa bye we Niumva mujya bakwisa umuntu ntabwo ari igihagararo we umuntu suye umuntu n'ubu umuntu we niumva umugore bamwisa umugabo bujya ni bikogwa bye we za muri mana icubahiro bana zibi wasa ujya niumva
mpamvu umuntu bamwita igisimba abandi bati ni inyamaswa muntu bati ni igikoko bati ni icyo ntaziwe zanteye kwibaza yeme imvoni imvano yazo we zanteye kwibaza ubazakwita umusambanyi ukamurakara erega imvano imvano turazizi amakuru turayagira atukuze mukombose bonita umucawe mu kwa mbere kugeza mu kwa cumi n'abiri ntabufite hakika ya mungu ntabwo mfata intumwa z'ibinyoma abahanuzi b'ibinyoma abayumbe b'ibinyoma uzi ubuzina ukamenya ko waba uzinira ku bucavu uri umuyumbe w'ikinyoma ugihaguruka bishop yabivuze ngo ukavuga imana itagize gute itakubwiye uri umuhanuzi w'iki w'ikinyoma uri umwana wo kurimbuka atukuze mukombose haleluya bosco soma yohana wumve ukuntu yabivuze ko ibirizi ryoha umunsi umwe nigeze kuyisoma namanuza amasahani munsi ko mbabwije ukuri kudafite ubujyajya kandi bishop yabivuze ntabwo tuba twaje hano gusetsa ntabwo ndi kanyamukwiko uzi usoma igitabo ukumva umeze gute naragisomye mbwira umukozi namubwira reka ngo ukorere akazi narisomye urugenzi rwa Pawulo ari muri Antiokiya PCD numva ibintu yahuye nabyo nanezerwa mu rugo ngira reka akazi ngukoropere uzi usoma ibiri kumvura uragize kare nayisomye nayisoma kaza nsomye nkumva rirangyohe ngafata ahandi nkumva mbuze uko ngira gusa kubera gusoma ijambo ry'imana nsoma ikinyarwanda sinzi numva icyongereza n'igifaransa nta munsi muzumva mbwiriza ngo donke akika umuntu utazumva imana mu rurimi yumva bazoreka uhwere ntacyo uzobumaza wowe unaniwe kumva mu kinyarwanda tuzovuga mu cyongereza wumve biraruhisha uku ndasoje simvugaga bitatu cyangwa bitandatu ni kimwe gusa intumwa y'ikinyoma bantu bagira uko bahawe sindabwiriza ngo ndenze bibiri kimwe kimwe gusa intumwa y'ikinyoma yewe wanabi wa uwongo mukengele abintu mukakulana ili bangalo ziziko nabo bangabanwa ehe bayikolela bayisiwe ohe bayikolela bayisiwe abayisiraheli bagashaga emisiri we batari boshi bagahika kanane we bengi babo bamalila mushamba bengi babo bamalila mushamba we bengi babo bamalila mukiugo we bengi babo amalila mukiugo he zamura amaboko hano si byo wasa ingeso zabo ngo zizaduka muri mwebwe ngo ingeso zabo zizaduka muri mwe zizaja muri mwe ni ukuvuga ngo bishop nahaguruka akabigisha imigisha muzoyakira kubera kuko ari cyo yabahaye ariko umunsi azobigisha izindi nyigisho zidafite umumaro nizo muzofata kandi yavuze ngo ingeso zabo ngo muzozifata zaba indamu zaba gukunda ibinshi zaba gukunda ibigize gutya n'ibigize gutya zikinyoma evangeliste zikinyoma umuvuga butumwa aho undi arimo kuja kubwiriza akamucuragurira akamucuragurira afishe yasohotse yahandi akabandikira umuntu ngo ese uwo muntu ushizeho uramuzi
aramumenya se aramubyaye waretse waretse na ukumvica tambutse nico gakibaso nokuru iryo kosa ntirizo mfata guyereka habe niyo bazoza nuturutse Bangladesh iryo kosa ntirizo mfata yo kubona bafishe mwene batanu ngo nimara ntangire nsakurize ngo suwaturutse he ceceka wumva icyo yazanye muri nzi niko yavuze warampamagaye mwisi nawe masenti tabawe warampamagaye mwisi na mwisi na masenti tabawe yarampamagaye yarampamagaye mwisi nawe hari kuri kanyari 2007 saa 9 z'ijoro imvura yayiko kuri kanyari umenita baba na mimi nikayitika we warampamagaye mwisi na mana mazendi itabawe hakika kofi narahamagawe Warampa magaye mwisi nawe Hallelujah Hallelujah Sino Tema la tombre Tango selarime Trando veji Nukuri onza kuba ntarahamagawe simba mpagarara imbere ya Uko nukuri mbabwije ukuri kw'Imana Lakini nimesikia sauti ya Mungu ikiniita Wowe utanitumikiye Hakika Sinababwiye amakuru yu mwade peri twari kuri kanyarira ankubita ku mugongo arambwira ngo umva umunyenga w'Imana umva umunyenga yamambwira ngo umva umunyenga w'Imana ugiye guta n'ukuri kw'Imana n'ukuri leve arampeka ankubita ku mugongo arambwira ati papa we umva umunyenga wa Yesu ndamubwira ati sawanda wakiri urazengurutsisi kandi ngo uyizengurutse ushanyiki ubutumwa kushanya ubutumwa bwiza kubwiye kuvuga ubutumwa bwiza imana none irimo kwama imana uri kanyitsa ikamanura ikanyitsa ikankatisha ikamenura hiki kayibwira ngo aho uzoja hose nzogutumikira sijana sinita kubivugwa sinita kubikogwa kubera kuko uwo nahisema ndutira byose uko nukuri narabivuze ejo bundi mana iso mfashe noneho mu minsi nzozane n'umugore hano mwivuga butumwa zo muzana n'ibiba ngombwa ashira abantu imbere na nyirakuru shosho imbere kubera kuko twabyinjiyemo tubyinjiyemo iko mwazava ngo baje mu butumwa se ngo bahunze abagore Mpungu mugore ni mai niki. No hungu mugore nkazana bibilia. Changwa n'umuntu hungu mugore. We na Adamu mwe. Mwebwe mukomoka kwa Adamu. Erega niba warananiwe hari abashoboye. Imana yabwiye Eliya ngo haracyari ibihumbi bitaragira gute. Bitarafukamira Baali. Wikumva ko wananiwe ngo nabandu bananize wibona ibyakunaniye ngo numara na utangire uhimba himba utuntu tw'amafuta mapepe uchafu wewe tonge la ribanda songeta kotolo banda kamuna ngo batewe daimon bwiza bwina banambaranga batagabona Yesu banambaranga we batagabona Yesu Bana mahimba batagabona Yesu we Bana mahimba batagabona Yesu Angire soze bana sifu Haleluya Soma Yohana na masoza Bosco Yohana wambere igice cyakane naho guhera aho nga Atukuze mukombosi Haleluya Kolonge se wakubise ka baze nkumva ima kubita baze umucaro numve data mana unejeje imitima yacu utwibutse imirimo myiza wakoze
Zemana. Kasha. Over. Over now. Tegera neza, tegera inanga. Mwagara rahunga ngiye gusosa atukuze mukombosa urenda guca fatikirere mu izina rya Yesu fatikirere mu izina rya Yesu to mikoro yanje sinzi ko mwagize bana sifio nikowa umutima wazo wagumiriza kukuri ntumwa y'ikinyoma cyangwa yukuri umutima wawe uzuguhamiriza kukuri umuririmbyi ukuri cyangwa w'ikinyoma umutima wawe uzuguhamiriza kuri umushumba nyakuri cyangwa w'ikinyoma haleluya modema triste dozi kera kera sipe mura me asoro yaka cyangwa ndikwarataramye n'ukuri bisho imana itubwira makuru singiye kuyavuka ndacetsa ariko kudufita makuru kuna mane kweli ya Mungu na nongone sasa salohoni wa kama bala kaza mbingu we daima nitaka kwake swe na huyu simugeni ni Yesu mukozi we sauti yake nzuri najua ninamfungulia naona ni Yesu na siku hiyo sitaisahau ikweli mimi ni wa alome tanza na simina monge la uta amenitaja ndugu mpendwa we ninamfungulia naona ni baba we na siku hiyo sitaisahau na huyu simugeni ni Yesu mwokozi sauti yake nzuri najua we uva uva wa juru we uva wa ima hota hasa alido hayo Hallelujah.
أتوكس سيوهانا تراشا مصر تراكولي ديري يا مريوهانا يا روى ميشاكوكا يا روى يا روى يا روى يا amenitaja ndugu mupendo kweli kwa Mungu tuzoja mwinjuru yenu cyane bavzange cyangwa bavyemere hari umunsi umwe bishop azopanga ijoro ry'ubusabane bugacha tugenda cyane hakika ya Mungu ibitubamo simikino hari gitondo kimuzoza ntusubira iwanyu kweli hari kuzotega imodoka ntugaruke umusumwe nsogenda bazagira ngo ndacari mu Rwanda we umusumwe nsogenda bambura bazagira ngo aiwe nsogenda bambura we akika ya Mungu kandi njewe ho ko ndabona ko nzogenda kumburaho nubundi barambuse bazagira ngo ndacari mu Rwanda Yohana papa Yohana wa mbere bice bine murongo wa mbere aho kete bakundwa bakundwa nimwizera imyuka yose nimwizera imyuka yose ahubwo mugerageza imyuka ahubwo mugerageza imyuka kuko yakoko yavuye kumana mugenzure neza niwe umuntu waguhanuri yakoresheje impano yaturutse kumana cyangwa nguzugira gucya gusa ama pepo yo sakamagira ngo kupu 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 Yohana navuga ngo bakundwa mugenzure kuko imyuka nyose nibituruka kumana wafashwe rya wagiye mu buzutse rya impano yaje rya wasenganye nabandi wayakiri uri kumwe nanda ko turi mukugira gucyo tugasanga waremesheje waremesheje ikimi na kiremere wabaza makuru y'umuntu aho zaturutse pi yewe waruma mu butayu se pi wafashwe ryahare ngo ntaza bimenye umuntu utaramenye igihe yafatiwe azaganirizwa n'Imana ariko kamusanga abantu barimo kwamubaza bagahwera imbere ye tamuka w'Imana uzuhwereza ye muzuzura Mwuka w'Imana uzuzura bafuye ntabwo uzuhereza abazima ariko ngo arimo kwamavuga utagucyo kazubona abantu n'ubucyo yakubita gucya kugahanga je narigiye miteraniro rimwe turasenze turasenze barasenze ngo tutuje ku murongo bakaza bakubita gucya umuntu agatembagara bakubita gucya umuntu aratembagara ngo ankubite ndahagarara ako Yesu numwa bantu batabaritswe bafite ikibazo arakubita gucya ikaniza ryose riratembagara ngo angereho kandi hari service nari ngiye kumusaba yamambwira ngo ntakimbaye iwacu muri Kenya nishami bivuge biri kuri kamera twari kumwe na Reverend Mugwana Shaka iri yafunga itorero twatuje gusaba ubufasha ku munyakenya turashikaga dusanga baruzuye karasenga yakubita uko umuntu agahirima twebwe ngo atugereho pi itwe neza neza na cameraman ngo dushike arakubisa arakubise pi ngo dusoke yamatubwira ngo ubufasha ngo ndakibuduhaye ati imbaraga zanyu ni zanje ntibihuye ntibihuye abandi ko ndakozaho bagahengama mwebwe mu kamera gucya izo simbaraga bakundwa mugenzure neza mugenzure neza mugenzure neza mugenzure neza inyuka yatwinjiye mu gwihishwa inyuka yarasese ye gwihishwa
mutazanura ngo yabikuye kuri seyeme mutazayerekwa ngo nasege sayerekwa mutakaba pasteur ngo se ari pasteur erega so yarahamagawe ndi woba warahamagawe umuntu agira ikiwe iso yo hamagago wowe ugakina kabungu none ariko umuntu urimo kwa mawizuga manumvisha ngo umuntu umwe ngo yaravuze ngo wasengerwe ngo nyina ari aramuhanuriye ngo azoba pasteur ninde mubyaye wo kwifuriza umwana w'ikipe mugenzure neza bakundwa torero ry'Imana bashumba bakozi b'Imana reve genzura neza abana gusa gusuka ngo umuntu akurambike ikiganza bamwe barimo kwikururira ingwara none umuntu ufite ayo mavuta yo gusiga ndugwara umutwe ko baragusiga amavuta umutwe se wagiye kwiyogoshesha nibike ngo akabanza kamasiga amavuta akakudodobeka neza yakubita gutya ukamubikubita hasi akakurondora kama kubwiraga ibintu zose bakundwa torero ryima mugenzure inyuka yose sinturuka ku mana bazohanura bihita mu izina rya Yesu bazosenga bihita mu izina rya Yesu bazoririmba bihita mu izina rya Yesu bazoshambura iby'ibinyoma bihita ko ari byo Yesu yabagabije bazokora byinshi byinshi z'ibinyoma sozo none amaze hasoze twumva kwavuga Yohana wa mbere bice 4 kadutangire aho bakundwa bakundwa nimwizere imyuka yose timwizere imyuka yose ahubwo mugerageze imyuka ahubwo mugerageze imyuka yeme ko yavuye kuma kama imetoka kwako mbinguni baba we iyi myuka yose yaturutse mu injuru ese guyereka ko azabwiriza ibikoko biza bituruka mu injuru bamwe ngo barimo kwitaza ngo ibintu hano bibahesha imbaraga ngo nurukundo tahanda urukundo kumuvuga butumwa ruza ruva ni mu mavi no gusenga imana ngira ibintu bibiri nza nsengera nzambwira imana ngo mpeze igikundiro naho ijambo ho ni wowe urishinzwe uko uritanga niko rigenda ariko icyo ngusaza untize igikundiro komeza ba kuko abahanuzi b'ibinyoma benshi badutse bakaza mu isi bakinjira mu isi umva rero uko ibintu bimeze itorera ubu nyine barashaka kurihindura isi icyo kibazo dufite erega hanze niho hari abapagani kurusha bari mu ikanisa abapagani bamwe babuze uko binjira kubera kuko baje ku muryango ngo baruguruke basanga babana n'abamwe abaza baririmba ku gatuti barabana nabo abaza bigisha ni inshuti zabo baba pasteur babasengera ni marafiki zao za karibu abona kuko mu nzu nawe hasa nabi ahitamo kuguma hanze tumwa z'ibinyoma komeza ba kabiri haravuze ngo iki aba ari cyo kibamenyesha umwuka w'Imana umva rero ikingiki ari cyo kibamenyesha umwuka w'Imana umwuka wose uvuga ko Yesu Kristo yaje afite umubiri niwe wavuye ku Mana ndiyo umetoka kwa roho kwa mbingu ariko umwuka wose utavuga Yesu utavuga Yesu gutyo niwavuye ku Mana wavuye ku Mana ahubwo numwuka wa antikristo yeme antikristo yara umuntu azayigisha akigisha amasaha abiri atarabwira abantu ngo ni muyoboke inzira ya Kristo umuntu azabwiriza guhera na gatanu kugeza ni posho imigisha ibiri zivuga mubanze mumenye ubwami bw'Imana ibindi ni inyongera yarabivuze Yesaya hazaba umuhanda nyabagendwa uzitwa ukwera no gukiranuka abanduye imitima ntibazayicamo inzira ngo izaba iy'aba bandi umugenzi ngo naho yaba ari umuswa ntazayiyoba ndasoje no gukiranuka ngo ntantare y'inkazi izogira gute
izoboneka muri iyo nzira tanyamanswa y'inkazi izoboneka muri iyo nzira yabivuze Matayo aravuga ngo bene data munyure mu irembo rifunga ngo kuko irembo rigari ari rijana abantu hehe kurimbuka ngo ari ku irembo rifunga riragoye riraruhije ariko ngo ni inzira ijana abantu hehe mu bugingo bakundwa b'Imana dufite abahanuzi b'ibinyoma dufite abaririmbyi b'ibinyoma dufite abavuga butumwa b'ibinyoma dufite abantu b'ibinyoma baratwuzuranye bicaye mu matorero batanga ibyacumi barigisha barabwiriza barasenga abanabi b'ibinyoma muhindure twongere duheze Imana agaciro twongere duheze itorero agaciro ijambo ry'Imana ribaganze kubitamo imapa sozere vraze yakira gatuta hajya twari tugezeka Aiwe maombi we Mungu anayajibu maombi we Maombi ya imani maombi we Mungu anayajibu Maombi maombi ya imani maombi we Oba oba Ai maombi ya imani we Maombi we Mungu anayajibu Maombi we Ai we maombi we maombi we Ai maombi ya imani baba maombi we Mungu anayajibu we maombi we Ai we maombi Oba Zamuka shai map Maombi ya imani we Kulitoka na mama Thank you.
Lema Christopher. Thank you.